Ndabasuhuje cyane. Ikaze nanone kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ndabashimira kandi mbere na mbere mwe mubana nanjye umunsi ku wundi, mwamaze gukanda subscribe, mwarakoze cyane. Hanyuma we mushyashya kwica nayo Birakoreka ngo uhaye ikaze. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ukuntu isaha kuva saa sita kugera saa cyenda ari isaha ikomeye cyane. Ni isaha ibamo ibitangaza, n'isaha ibamo ubuntu bw'Imana, n'andi masaha ni meza, ariko byonyine kwa kwigomwa bya bitotsi ahantu sinzire ngo witurize ni ibintu bikomeye cyane. Iyi saha rero uzayitoze, nibura ubikore iminsi mike cyane, ubishoboye uzabikore nk'iminsi itatu cyangwa iminsi irindwi. Nshuti yanjye, iki kintu nukimenyereza kikaba mu buzima bwawe, nta kibazo n'iki na kimwe kizongera kuba ngo wumve ko byacitse. Nta muntu uzongera kukwanga ngo wumve ko ari ibintu by'ibitangaza biri aho ngaho kuba wanzwe. Uzabaho mu buzima bukomeye, warakomejwe n'Uwiteka. Nshuti yanjye, ndagusabye isaha ya saa sita na saa cyenda, niba ufite ikibazo icyo ari cyo cyose uyihagurukire, uyigomwe bya bitotsi. Hari ubwo ubona mu rugo bitakigenda, amakimbirane atangiye azamuka, wenda umugabo atangiye areba ku ruhande, umugore atangiye areba ku ruhande. Ibi bintu bikore iminsi mike cyane, ubyuke saa sita kugeza saa cyenda. Ni ibintu bigoye, ntabwo ari ibintu byoroshye habe na gatoya. Ni mu masaha abamo ibitotsi byinshi, ni mu masaha gusinzira kuba kuri kose, kuko abantu benshi nibwo baba bakigera mu buriri. Urabizi ufite akazi ejo, ariko ibyo ari byo byose nubwo ufite akazi, ibikugose biruta ka kazi ufite, ibikugose n'ubundi bituma ka kazi utagakora neza. Iyi saha rero nuyibyuka ubona bitakigenda mu rugo, ukabikurikiranya nk'umukoro wahawe kandi uri butange kuri mwarimu. Nshuti yanjye, bya bibazo cya kintu nticyongera, ya makimbirane niyongera kubyuka uko yari ameze, uzangaye. Ndabumbwiza ukuri, iyi ni isaha nziza, ni isaha nabonye iberamo ibintu bikomeye cyane. Erega ikibazo waba ufitanye wenda n'uwo mwashakanye, uburyo kivugaho kose, uburyo mwakiganiramo byose mudahuza, n'ubundi nta kintu uri bukemure. Ariko byuka iyi saha ukereka Imana, kandi byiza ko utamuregera Imana, umwereka Imana gusa, kuko niyo izi ibibera hiherereye. Tuyigire umwitozo, nubikora iminsi itatu nta mpinduka iraba, hazaba ari ikindi kibazo. Twitoze iyi saha, uramutse uyitoje cya kibazo wahuye nacyo gikomeye, za ngorane wahuye nazo, ni ukuri iyi saha birakemukiramo, kandi nta mbaraga nyinshi wowe ubishyizemo. Icyo usabwa wowe ni ukuzamura kwizera. Hanyuma rero ugasanga abana ntibikigenda, mu ishuri basigaye batsindwa. Nibyo, hari igihe batsindwa ari uburangare wenda bundi buhari, cyangwa ari ikindi kibazo, ariko bisengere, byereka Imana, haguruka, byereka Imana, wikicara. Ibikugose nibyo biremereye kuruta uko wakicara rwose. Kuruhuka ntacyo uruhukanye, nta kintu biri bumare. Haguruka usengere abana bawe, ubereka Imana muri ya saha, muri bya bitotsi wigomwe. Ni ukuri nutaboneramo imigisha usangaye. Ubyuke we kugira ubunebwe, uzamure abana bawe, uvuga amazina yabo bose, ubashinganishe. Ibihiga abana ni byinshi, nshuti zanjye, ibihagurukira abana ni byinshi. Uzamura abana bawe muri kwa gusenga kandi wizeye, shyiraho umva, pfukamisha amavi yawe. Nshuti yanjye, niba udafite ikibazo cy'umubiri, pfukamuririra Imana, usenga Imana. Mu kazi ntibikigenda, basigaye bagusopaniriza kuri bosi, buri munsi uhabwa amahamarike, mbese buri munsi ninde wakererewe? Ni wowe, kandi mu by'ukuri utanakererewe kurusha abandi.
ninde wakoze akazi nabi ni kanaka, ninde wandikiwe ni kanaka, mbese uri kubona abantu bose baraguhagurukiye. Nshuti zanjye, nta muntu n'umwe mu kivuga n'umwe mu kazi basigaye bakuzira, usigaye utambuka bakakuryanirana inzara. Mbese n'akazi kawe ntukigakora utuje. Senga, byuka iyi saha ya saa sita nshuti yanjye, ugeze saa cyenda, igomwe ibitotsi, amarira urira baguserereje, basigaye bakwanga, basigaye bagutuka, bagucunaguza, niyo menshi kuruta imvune uzagira wabyutse za saa. Byuka uzisenge, ubereke ba bantu mutakivuga rumwe ku kazi, ubereke Imana, unayisabe imbaraga n'ubwenge bw'uburyo uzabana nabo. Wisaba ibyo ushaka ko biba hagati yawe nabo, n'ukuri zabiguha. Ukoresha imbaraga zawe, uwature ba bantu basengere mu minsi mike cyane, uzashiduka. Niba ari abakuvuze basubiranamo, umwe azaza kubwire ngo umva ntago ari ibyo wabitangije ni kanaka, bo bazakwibwirira uko gahunda zose zagenze. Ndetse uzatungurwa no kubona cyangwa kumva ibyo we wabonaga biba hagati yanyu ari bike cyane ku byo bo bapangaga. Hari ubwo baguteranije kuri bosi burundu kugira ngo akwirukane kwa kukwiyenzaho. Ubyereke Imana, ibintu uzashiduka bisigaye byikora. Urabona gahunda zawe zose uko zipanze zisigaye zangirika utazi ikintu kizangije. Byuka ya saha, ubyereke Imana, urugo rwawe ruragize Imana, urwegurire Imana, iba ari yo igenga ibyawe byose. Ntugire na kimwe usigarane, kuko twebwe tujya twiyobora tukayoba tutararenga n'umutaru. Ariko Imana yo mu ijuru yonyine niyo ituyobora, ntituyobe. Abana bawe bagiye ku ishuri, ntuzi ibyo bari buhure nabyo. Baragize Imana muri rya sengesho ryawe, umutware wawe uragize Imana muri rya sengesho, umugore wawe nuko. Bakobwa, basore, namwe mwige gusenga izi saha, usengere umukunzi wawe, usengere ubukwe bwawe. Murabizi haberamo ibintu byinshi cyane. Usengere umwana utwite, niba utwite, mbega usengere buri kintu cyawe cyose. Ni ukuri iyi saha nuyikoresha gutya ntubona impinduka uzangaye. We eri ku muryango wawe wose, Imana byegurira Imana byose. Wa muhate wagize wo kubyuka cya gico, ni ukuri Imana izagukorera ibitangaza. Ibitakigenda neza byose byereka Imana. Hari ubwo aba ari ishuri igira ngo ikunyuzemo, ariko nibura n'uwimenyereza kuzamura imbaraga zawe mu isaha, uzamenya n'uburyo bwo kubicamo. Kuko abahura n'ibibazo byose si bose siko babyihangana cyangwa siko babisohokamo neza. Kora ku buryo wimenyereza iyi saha, ikibazo cyose kizajya kiza. Ndakubwiza ukuri, uzajya uba warangije kukibonera igisubizo kitaranaza, ku buryo uba umuntu uzi gukemura ibibazo, uba umuntu uzi kuvuga ijambo wumva koko ko rifite aho rivuye. Bana, bya bindi biza biguhubukira nawe ugahubuka nk'uko bije biguhubukira. Twige kwitoza muri nosa, ni umwitozo, ntabwo ari ikintu cyoroshye. Ni ukwigomwa ibitotsi, rimwe na rimwe hari igihe ubikora kumanywa ukirirwa usinzire. Ariko ikintu gitangaje kurushaho ni uko usinzira iyo utabikoze, kuruta uko iyo wabikoze wasinzira. Hari ukuntu mbega ari ibintu bitakigenda mu kazi ugeramo, ugahita ufatwa n'ibitotsi ugasinzira. Ibi ni ibintu bitiza, na nshuti zanjye, ni abantu duhigwa n'ibintu byinshi. Si ngombwa wenda kukumva ko ibintu byacitse, kabaye oya. Ariko turi mu isi, kandi tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara. Ibyo urwana nabyo si byo ndwana nabyo, kandi si nabyo mugenzi wacu arwana nabyo. Ariko uko byagenda kose, twitoze kuba mu iki kintu, twitoze kuzamura ibyacu imbere y'Imana iba ari ibiyobora. Ntabwo niba umugabo yaguciye inyuma, ntabwo uri bwirwanirire ngo areke kugenda pe. Nshuti yanjye, ntabwo bishoboka. Uzi ko hari nubwo aguca inyuma cyangwa umugore wawe cyangwa umukunzi wawe, ubona nta n'ikintu wakoze cyatuma agenda pe. Ariko bikore, umuzamure muri iyi saha. Ndakubwiza ukuri, ubikoze rimwe, ukabikora kabiri, ukabikora gatatu, utaranabikora kenshi pe, utarabikora igihe kinini, niyo yaba ageze ku cyumba cya hoteli ari gukomangaho, ari kugikinguramo ngo ajye gukoreramo amarurerwa, azafatwa n'agakanzu ahita asubira inyuma. Imbaraga z'Imana zirahambaye. Ibitangaza bibera mu masengesho ni byinshi. Uko wasakuza kose mu kigeragezo ntabwo kizigera kirangira. Ariko ibyo byose ntubyereke Imana,
izabiyobora, izabigenga kandi kuri gahunda. Wowe ubone ibisubizo bigenda byizana by'ibibazo wari ufite. Ntabwo byizana uzahaguruka nawe ugira icyo ukora. Gusa si uko ibyo tubona cyangwa Imana idukorera hari ibyo dukora, ariko natwe tugomba kugira intambwe dutera. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kanda subscribe, like na comment, usharinge no ku bandi. Imana ibarinde.